mundege nagiye mundege mvuye Nairobi ni wewe mwanyambuye nawe wari uhari Bwo kwambuye sinarindi. Abanga twagiye na Nairobi twa dufite igitaramuna na basete. Ariko wari mu karere kae agace kae. Twari turi harya handi twagutewe iriya estate twabaga muri. Wari Rangata. Wari Rangata. Wewe ntabwo twa turi Rangata. Twari turi Nyayo estate muri Nyayo, Nyayo estate. Sinibuka agace ibamo ariko hitwa Nyayo. Mwebwe mwari ahantu heza nabo twe twari turi ahantu hameze nk'umubirere kuri ngoma hariya muri Kongo. Ni nacyo gituma ari abambuzi mwari murandu yitwa gute anitwa sempebuka se o kanyagwa ariko barakwambuye none barakubwira aranyambuye ni furambi ariko Gaston ni umwana mwiza wewe Gaston ni umwana mwiza cyane none kanyo kindi kintu turangiye kubaza nk'ubu amahoro aramutse abonetse muri Kongo uzumva wose uragutura muri Kongo no tura yo no tura kiwerewere rege biwerewere ni byishiki ikintu kiri kira okiri ikintu niko kibyangize byose none ariko ndi ndasubira handi nta gukeneye umwana ufite imyaka ibintu ariko si ndamenya mbigenze sigara nyu mwana umwe mu mugongo no umugo ubuntu umwana ubuntu na umugo no mimpa mu yamu no umugo kanyo umwana wawe ndamwemeye sawa kandi singiye kubesha kanyo umwana wawe namuheka ku mugongo ariko uzo uzama uyu ko pa madam yo kwica madamu yo kwica madamu nawe arakuze gantakira kuje oya ntabwo ari ukura n'impinja uri uruhinja oya ndavuze ntagiye kurwana n'izo mpinja mu muteyinda ngo abyare azerwa rwana n'umwana w'uruhinja kandi tukiri batoya twa dufite imbaraga yo gusekura amenye ugomba kwihisha niba ngo hari umwana ugomba gucicika ntuzabirage hose ntuzobivuge ko ngo umwana ni wakanyumba ugacicika yawito ni ukuvuga ngo ubungubu tubyaranye noba nibye umugore wawe waba winjye none ntuwawe genda uwawe waba unyikopesheje kanyo noza ubundi ntiwaba uwanjye wawe nakoze mariage nararangiza nawe nakora mariage n'abantu babiri ngenda umugatolika ese kanyo wemera ko divorce ari nziza cyangwa divorce ni mbi urashaka kunyosha nkore divorce none uzagarura umutungo wanjye oya havuyemo imitungo kuba wabana n'umuntu mu nzu mugatandukana ni byiza cyangwa ni bibi ni bibi ntabwo natandukana n'umugore wanje ndi mwatandukana pi ntabwo tutadakana n'umugore wanje ndamukunda namushatse mukunze nagiye imbere y'ibendera ndarahira byararangiye urashaka ko repubulika y'u rwanda ifunge wese dushaka ko bagufu kanyo wa gushingira umugore w'umunyamurenge umukobwa ukiri muto w'igiswaruke umeze neza cyane w'igiswaruke w'igiswaku w'igiswaruke niba afite igiswaku ndagura kwemera igiswaku niba mufite abanyamurenge bafite ibiswaku ndagura ni umwemera navuze igiswaruke mbese mwiza umeze neza cyane ndumva ayo magambo asa igiswaruke ndumva bimeze nk'igiswaku uri kuntoneka abantu bafite igiswaku ndagura ni abemera bivuze ngo ntiwakwemera umugore w'umunyamurenge itanu kanya ukamubwira uwa kabiri iwe akabyemera akavuga ati ntacu nje ndemeza uwo mugore wa kabiri si ngombwa ko nje mu murenge wowe umpaye ngahe yo kwishura kugira ngo kubera umugore wa kabiri nabera sinari nabona umugore w'umunyamurenge w'indaya ibyo ni uburaya nta munyamurenge w'indaya uba ntaka kuroga kanyo icyo kintu kivuze neza ariko umugore wa kabiri ntibivuze kuba indaya bibaho umuntu akaba umugore wa kabiri wowe ibyo ni uburaya urashaka kugira ngo umpereze ibidaherezwa hanyuma ngo umugore wanjye mureke ibyo ni uburaya nta munyamurenge kazi w'indaya ubaho ni nk'uko navuze ko takanyanga mu mutara nta munyamurenge kazi w'indaya ntawubaho imana ishimwe ko ntawuriho imana ishimwe imana nishima indaya z'abanyamurenge se nangwa batakoze uburaya bw'ubunyamurenge ubwo uti nta munyamurenge w'indaya ubaho ntabwo babishobora ntabwo bo bishobora kubera iki kuba indaya se bisaba iki abanyamurenge batatu bigomba guhura ishapu nta munyamurenge w'ishapu ntawe nta munyamurenge uri ishapu ubaho w'umunyamurenge urazi mu minembe urahazi ni heza ariko ndahazi mu minembe uva uvira ukagenda ukazamuka imisozi ukagera mu minembe mbese nk'ubu ngubu uri nko mu rwanda ukuriye nko mu minembe ni nk'iyo shusho ihita ikuza mu maso ikibazo abanyamurenge ni uko bavuga ngo ntabwo ari abanyarwanda kandi bavuga ikinyarwanda bavuga ikinyamurenge ni ikinyamurenge kuriya ni igikongomani
ikinyamurenge ni igikongomani si igikongomani si ni nkuko abarundi bavuga ikirundi kandi nyine kikaba kimwe ni kwa kundi bajya bavuga ngo ni igitwatwa ni igitwatwa ariko mana mbwira nk'ishusho yo mu minembwe igikuzamo iyo hakuruye mu mutwe ishusho yo mu minembwe nuko mbona inka nyinshi kabona n'abafurero kandi ngo bariyo bagica n'imigwano yanyu ihoraho y'abafurero n'aba hari n'abandi bameze nk'abambuti bitwa bambuti bariya n'abambuti hariya ubwo bwoko bw'abambuti babandi bitwa ngo niba ari abakuba niba ari n'abasaza beza ariko kibi cyabo bafite kiburi bafite kiburi kanyo ndashaka noneho utubwire ijambo rimwe kano kanya nk'ubu ngubu baramutse mureba cyane muraziranye abona afite ubwanwa bumeze nk'uburoso kanyo ndashaka utubwire ijambo rimwe wowe nkawe nka kanyombya uhora wiyumvamo bitewe n'ahantu iyi si igeze cyangwa u Rwanda rugeze n'aho ubona abana banyu nyine tuvuge abana batoya bageze nk'ijambo iyo ubarebye wumva wababwira none se barakubwira ngo uriya nta n'ibinyamurenga mvuge ibinyamurenga ndabyanze none isi aho igeze iri kugenda ijya wabonye isi igenda ifite amaguru ifite amapine ifite isi igeze igenda ijya he wowe wayibonye mbwira wabonye isi igenda ifite amapine nangwa ifite amaguru ibintu byanyu muhora muvuga by'ubumenyi byo kubeshya bike isi yagiye he n'isi si nyizi ariko imyaka y'abantu yuremera ko yiyo nze igende ndi gitarama nkagenda nkagenda Musanze mba ndi ku isi nimba Musanze nkazi Kigali ndi ku isi izo si n'izinga nimwe ziri kujya hehe ko nta bunyisi igenda ubwiye bavuze ngo isi iragenda bavuze ngo iterambere ririyongera nyine ibintu bimwe bigahinduka bikasimbura ibindi n'isi igenda niba iterambere ribaye rigenda naryo ntirigenda iterambere ngo bitagenda bigenda hagenda ikintu gifite amaguru hagenda ikintu gifite gikambakamba hagenda ikintu kigenda nk'inzoka gisinze ukuntu rero ibyo bivuga ngo iterambere riragenda rijya he riragenda rigenda kanyo ngaho agira inama basi wagira urubyiruko rw'iyi minsi ukabwira bagashaka abagabo nkawe ahubwo reka nguhereho dore ubwerabwera nta mugore agira aho ngaho gusa kumfusha ubusa n'ugusabuka ugomba gushaka umugabo hakiri kare ukabyara hakiri kare ntabwo ugiye kuzabyara uriya gakecuru kuko na leta nayo iravuga ati abantu b'imyaka 18 ntibarongorwe ntibashaka abagabo ibintu nk'ibyo babitangiyemo uruhusa ariko noneho wowe urarenze niba udashaka umugabo ejo bundi amabere aba yabaye amasogisi wagira yaronkeje ariko ibi ni ibiki iwatewe ni iki ni umubyibuho mwinshi ariko ni kumeze nizangu nizeye ariko akabenzi ngewe si njye ndya akabenzi nicyo gitangaje ni amata menshi ahubwo uyavanye he ko nari nabona inka i Kigali igenda mu mujyi ariko rwose reka niyo ku cyuma.